Yesu ashimwe cyane, ndabaramukije mu izina rya Kristo Yesu, ubuntu bw'Imana bukomeze kubana namwe. Nihanganisha abantu bagize ibyago, Uwiteka Imana abakomeze kuko kubura umuntu biragora nshuti z'Imana, ariko kandi mwihangane kuko iyi si atari yo y'iwacu, kandi uyu mubiri twambaye nawo ujya usubira aho wavuye. Imana yacu rero itugirire neza, kandi mwebwe mugihumeka Uwiteka Imana akomeze kubagota, kandi mushishikarire gukiranukira Imana, kuko iyi si turimo ni intizanyo. Imana itugirire neza. Uyu munsi rero nkuzaniye ijambo ry'Imana rivuga gutona ku mwami. Yesu nashimwe. Bene data nshuti z'Imana, iyo umuntu atonnye ku mwami aratona. Imana itugire neza. Ushobora kuba ukora ahantu ibwami, ariko waba umukozi mwiza ugatoneshwa. Uko niko rero ku Mana yacu tujya tugira kuyitonaho. Imana itugirire neza kandi Imana itwiteho. Yo umukozi w'Imana Mose, kuko yakoreye Imana agera igihe atona ku mwami. Imana itugirire neza cyane, kugera igihe Imana imubwiye ngo n'icyo avuze iragikora. Imana ihimbazwe cyane. Yesu nashimwe, kubera yuko yari yaratonnye ku mwami. Umukozi w'Imana Mose yari yarakoreye Imana, arimo gusenga rero hari ibyo yisabiraga Imana, kugeza igihe Imana imubwiye iti n'icyo uvuze ndagikora. Haleluya, haleluya. Imana yacu ni ishimwe kandi Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Mwene data, uyu munsi nawe birashoboka ko uri gukiranukira Imana, warwanye intambara yo gukiranuka. Ijwi ry'Imana cyangwa se ijambo ry'Imana uyu munsi rikugezeho, rikubwira ngo n'icyo uvuze iragikora. Haleluya, kuko wayitonnyeho. Mwene data nshuti y'Imana, komeza guharanira gutona ku mwami. Wabasha gutona ku bantu, abantu ntibagire icyo bakugezaho. Wabasha gutona ku muntu ukomeye, umuntu ntagire icyo akugezaho. Ariko kandi iyo utonnye, ugatona ufite amavuta y'Imana, ugatona ku mwami warasizwe, haleluya, ugirirwa neza n'Imana. Amina, amina, amina. Yesu nashimwe. Iyo utonnye ku mwami wacu Yesu Kristo, niko ajya kumenera amabanga. Imana ishimwe. Abasenga murabizi, Uwiteka ajya atonesha abantu be. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Rero nshuti z'Imana, bakundwa b'umwami wacu Yesu Kristo, tugerageze gutona ku mwami, kuko nitwatona ku mwami azatumenera amabanga, azatubwira ibituri imbere, azatubwira uko dukwiriye gukora, tuyoborwe n'Umwuka Wera. Imana ihimbazwe cyane kandi Data wa twese ashyirwe hejuru. Rero ugerageze gutona ku mwami, aho kugira ngo utone mu byaha, aho kugira ngo utone kuri Satani, ahubwo ugerageze gutona ku mwami wacu Yesu. Imana itugirire neza kandi Imana idufashe. Imana ibambike imbaraga. Bene data aho muherereye hose, ugerageze gutona ku mwami. Nutona ku mwami azagukiza icyago. Nutona ku mwami wacu Yesu azakurinda, azaguha uburame, azakurinda gukenyuka. Ibyari bije bigomba kugukenyura azabyigizayo, kandi Imana ishimwe, azakurwanirira. Imana ihabwe icyubahiro. Tujye tubona abantu rero batona ibwami, ariko ugasanga nta kintu na kimwe bagejejeho, ahubwo ugasanga bibakururiye umuvumo bitewe n'ubwami bakorera. Hari igihe rero ukorera ubwami bwa Satani ugakuramo umuvumo, hari igihe ukorera ubwami bw'ikuzimu, ibigukurikirana ugasanga ni ibibazo, ugasanga ugize iherezo ribi. Yesu atugirire neza kandi Yesu atwiteho, ariko nidutona ku mwami Uwiteka azatugirira neza. Imana ihimbazwe cyane. Nshuti z'Imana rero, nk'uko Mose Imana yamubwiye iti nicyo uvuze ndagikora, nawe waba uri mu masengesho, sinzi amasengesho umaze iminsi usenga, ariko uyu munsi wa none ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo nicyo uvuze, nicyo wasabye Imana, nicyo uri kubwira Imana iragikora kuko wayitonnyeho. Imana ihimbazwe. Ijambo ry'uyu munsi rero ni intego yo gutona ku mwami, ni intego yo gukorera Imana, ni intego yo gukiranukira Imana tukayitonaho, natwe izadutonesha. Haleluya! Izatugirira neza kandi ikigeretseho izaduha n'ubugingo buhoraho. Imana ihimbazwe, Uwiteka akomeze kubaha umugisha mu izina rya Kristo Yesu. Amen.